abarangi ni nagace k'abamarayika b'umwijima ariko kanga ibyaha nagace k'abamarayika kanga ibyaha ariko kageze gute gafite amabanga yo mu byo bw'umwuka banga ibyaha banga ibyaha bwati nuzasamba nuzagiye guca na gutya ariko bakoraza b'Imana basama turari byigisho bagenda bakoresha bavuga ati bimeze gutya na gutya ubundi ku ruhande rwawe ubaho gute nibudashobora kumatinda senso ndabye ati pasi urashaka kuza kumbwira ati pasi matiki uvanya gatare witegeye ugasura witegeye urigaburira undi muno uraburi nk'ikagugu cyangwa se nk'igisozi ati ufite gatike k'icumi sense tuvuga imana ibintu nk'uko ngo kwera bati yaraza gutegesha igihumbi nibyo koko umukozi w'imana ndabyumva kandi ubimeze bitundi Fabrice ubundi wubaho gute tubwire korera imana naburyarya imana ifite uburyo ibesha haba nawe umuntu atagusenya utanga ituro ubundi se ni ngombwa ngo uhe umukozi w'Imana nagari ngombwa ku supporting umukozi w'Imana kwa kuyagusenge numba pass si ngombwa ko ushyigikira umukozi w'Imana kwa kuyagusenge iyo ubonye umuntu afite umuhamagaro w'Imana ukamugenzura wanamushyigikira atira na gusengera wanamushyigikira atira na gusengera Orwa TV vuga butumwa Mana ye n'ukuri ni yubahwe ko Fabrice nge nangireka mubaza ikibazo kimwe muhereze microphone Fabrice ntasaba tike urumva ntasaba ituro ngo tsango tsango ya maturo Fabrice undi ko bavuga ngo bakoze b'Imana basama turari byigisho bagenda bakoresha bavuga ati bimeze gutya na gutya ubundi ku ruhande rwawe ubaho gute nibudashobora kumatinda senso ndabye ati pasi urashaka kuza kumbwira ati pasi matiki uvanya gatare witegeye ugasura witegeye urigaburira undi muno uraburi nk'ikagugu cyangwa se nk'igisozi ati ufite gatike k'icumi sense tuvuga imana bino nuko ngo kwera bati yaraza gutegesha igihumbi nibyo koko Yesu yaravuze ngo mugende mukize indwara mwirukana abadayimone kandi nagiye ikintu mujyana kuko umukoza akwiriye imutunga iyo ukorera Imana nawo utamaga mubwire ngo unyereza amafaranga nge nkakora icyo Imana yamamagariye nkabwi Imana ati Imana nkoresha icyo wamamagariye nawo nagukura umusaruro mba mfite ahantu cyo gukura umusaruro Imana ifite uburyo ibesha abakozi bayo Imana ifite uburyo ubesha abakozi bayo naho nakwa kituro na abantu bose se naho nakwa kituro hari umuntu ushaka kuvuga ati nk'uwo hari umuntu wigeze guhamagara umunyamakuru umwe hano mu Rwanda aravuga ati Imana yambwiye amazina Kakuru Fabrice ntago aho muzi muri icyo gihugu cy'u Rwanda aramubwira ati ntabwo rukomeye n'umunyamasengero arambwira ati umuntu witwa Kakuru Fabrice ntago muzi kandi uwo muntu yahamagaye umunyamakuru namuhaye abagore babiri nasenge babyari ndeza arabahezeho bakwana ibiganiro bavugaga kuri Fabrice avuga Fabrice ariko aramamakanira ngo nabwanze kubera iki yamugambaga ati Imana yambwiye ngo muha amafaranga ya Noheli ati Imana yambwiye amazina yambwiye ati muha amafaranga ya Noheli ariko abanyamakuru kwa yumije kare amafaranga nimba arishya nimba areke yambwiye ati umunago muzi urabyumva rero Imana ifite uburyo itungama abantu kuri Vitali Anyura kuri Vitali Vitali bariwe umuzimu urumva rero yukorera Imana naburyarya Imana ifite uburyo ibesha haba nawe umuntu atagusenya utanga ituro ubundi se ni ngombwa ngo uhe umukozi w'Imana nagari ngombwa ku supporting umukozi w'Imana kwa kuyagusenge urumva pass si ngombwa ko ushyigikira umukozi w'Imana kwa kuyagusenge iyo ubonye umuntu afite umuhamagaro w'Imana ukamugenzura wanamushyigikira atira na gusengera wanamushyigikira atari nagusengera kuko ngiye ngo mbikije ABCD nanjye si ndi umunyamwuka mba nakuruye nkabyumva kuki barakure benshi ari indyarya iyo ndyarya gute ntibashyigikira no so sinumva ngo numuhe ni ishari cyane bwo bakubonye amavuta kaba kabaye iba kunya amavuta y'Imana barana ahubwo kugushyigikira baragusenya
ahubwo gushyigikira baragusenya bakabakorera ibiganiro n'abantu ufasha bakakuvuga nabi kugira ngo bagusenye ni ishyari bakonya amavuta y'Imana ni ishyari ariko icyo navugaga ntabwo umukozi w'Imana umushyigikira ari uko hari icyo yaguhaye najya bo nsengera soko ari cyo babamaye ngoreka ngusenge uzatanga ito ni ngombwa ko narambwe nako kuri tanga ruko yagusenge usha no kuvuga ati bura butaka reka mbo bibemo anje nzanye ngira icyo nibutse Imana reka mbo bibemo ukabiba mu mavuta y'umukozi w'Imana ukabona na cyakino ushaka gusengera kigana gakemuka atagusenge bitewe n'umuryo wizeye n'amavuta agize gute n'amavuta wabibye kuko hari abantu bajya bamagara hari umuntu ugeze kunyandikira message nyisoma gutya musubiza arambwa ati nyikwandikira message nayisenyira hari no muri recording akambwa ati Fabrice nsengera n'abandi kubyumva gutya nkata nakira indi recorder ambwira ati byahise bindekura ntara namusengera kuko iki yize yaravuga ati ari umuntu abonye ufite amavuta nundakiriraho ubujyo nuzamari nabivuze ndwi nababivuze bigaragara nkaho nshobora kuba ndi gukorerwa publicite nta publicite nkeneye abantu basenga aho abantu basenge n'abatamamagara abantu bizere ko Imana ifite imbaraga zirejura byose si ngombwa ngo namamagara natamamagara ajye kuri urwo ati vakurikira amasengesho yo kubohoka abahari rekodinze uyakurikira ku kanya na nyuma y'imyaka arabohoka niko ngiye nayibonye ndwe urya Imana inkoreshamo cyangwa se umuntu akamvugisha ariko na singwa gukorwa publicite oya ahubwo abantu nibizera Imana bizera imbaraga ziki z'Imana bafata umwanya basenge bari imbere y'Imana ikindi uterete amavuta nibyo mbwira Marina ushaka itorero ry'umwuka rigufasha mu mpaka kuko ufitemo impano Imana ifite ahantu ifatira umuntu ikamuhamagara gakizwa ushaka itorero ry'umwuka rigufashe rikurere mu mpano kuko turi mu ntambara y'umwuka ni byiza ko mwarimu vuye no gusenga mushaka itorero ry'umwuka ribafashe gusenga kuko amurozi ntago twamwishe twirukanye ibyo bimusubira ariko ntago twamwishe kandi niyo njya kagabe n'ikindi gitero turari kukimusubizaho arojo ndi arumahamagara ambwira ati wa murozi wamvugiyemo yapfuye ubwo niyebesha kongera nuko mukora nuko bimusubiza bikamuhitana kandi yararambutse neza urumva ariko byaturutse yishe inzoka zingahe eshatu sibaza abo barangi ubundi mikorere yaboniye uko ujyanwa uhora ni mu barangi kandi ugasanga bavuga Imana banahanura abarangi ni nagace k'abamarayika bumwijima ariko kanga ibyaha nagace k'abamarayika kanga ibyaha ariko kageze gute gafite amabanga yo mu byo bw'umwuka banga ibyaha bwati nuzasamba nuzagiye guca na gutya ariko bakorera Satani kandi bakavuga ko bavuza abarangi ariko bageze gute ari imyuka bakora nayo n'ubu ngubu ndi kuvuga hari abarangi harimo barande dufite abantu n'uturi kuvugana hari abarangi harimo kureba ikiganiro dufite abantu barimo gusenga muri ADPR muri Gatulika muri Restoration he nyuma ku cyumweru saa 11 saa 9 bakajya gutana mu barangi bakajya kwivuza mu barangi kandi ku manywa bateranye he itorero ariko nyuma akagira ahandi hantu ajya kwiga akaraga imitwe ajya mu barangi bakaraga imitwe abarangi batanya bo kuvura bakaraga imitwe bakavuga mu ndimi bakanahanura arije banahanura ariko bavurisha amagufwa yo mu marimbi mu bataburura oya bafite ibintu by'inigi nyine by'inigi bagenda bavuga amagambo bahamagara barangi iyo ugiye mu barangi ukavamo birangi rusazi dufite nubara bari kumamagara batwaje mu barangi barangira basazi ikindi abarangi nagace karimo abakozi b'Imana hari abantu bakozi Imana bakora n'imyuka y'abarangi tukatuzi ko ari umukozi Imana kafite inyenyeri y'abarangi ngo nakubwiye n'ubu twagenda tugashaka umuntu uruza kuduta ntabikora ibyo tukajya mu cyumba cy'umuntu icyumba gikomeye afite n'abakristo akora n'imyuka y'abarangi yiba impano z'abantu kandi arahari mu Rwanda arahari mu mujyi wa Kigali afite itorero ariko rikora nk'ayandi matoro rikora nk'ibindi byumba z'abasengesha ariko umukuru wabyo ni umurangi bafite n'umubishop ku rwego rw'igihugu umubishop oya ni umuntu bahagarariye aranazwi n'icyicaro cy'abarangi kiri Kimironko ariko sinzi mbona mu YouTube ra birahari gusa ibyo ntabwo ari byo twatindaho imbaraga z'abarangi zirahari kandi zirimo kwiyoberanya mu buryo bw'ubumana hari n'abantu bagusenya bakaguha n'imiti ati njye gusengera ngo ye n'umuti umuntu akora imbaraga z'abarangi
ago natenda kubivuga izina rya Yesu gusengera ariko wende ngo nakantu eh ngo nimiti yo kwisiga n'iki n'ibiki wakantu kagafu oya izina rya Yesu ntago imbaraga z'Imana ziri hejuru yabyo ujya guhamagara imbaraga z'Imana nyine imiti yananiwe ubuvuzi bwanani urabyumva ujya guhamagara imbaraga z'Imana ujya gusenga nyine koberako mu mubiri byanze abaganga byanze senda gusengera ngo umuti yo kwisiga wiki ngo nakantu kagafungushire mu mavuta ngo zisige ngo nibyo biyuka ari nibyo biyuka usige kunda ngo zabutubona urubyaro bizarare ngo abasore bazagukunda ngo ugiye kugira igikundiro koko biriya ntabwo ntago deliverance cyangwa se gusengera abarwayi bikwiye gukorwa gutyo n'imbaraga z'umwuka wera n'urwego rw'amasengesho ni impano n'umuhamagaro bikurimo bitegeka daimoni ikava mu muntu ntabwo ari imiti n'udukino duki se mari harano rero wagiye gusengera cyangwa se muri ubwo buryo ajya mu byo by'amasengesho ko ari wakuye ubwo buryo nkuko wenda Fabrice abitubwiye barabimutumye bamutumye mu rugo naga ngo ngabikubwire babimutumye mu rugo ntabwo abyanduye mu rusengero fa kuturana n'umurozi cyangwa se muryango kagira umwanzi hanyuma akakohereza imyuka mibi akakwanga hari nabo tujya duhura akavuga ati umurozi akavuga ati ngiye ndi mama wa mwibyariye tinge ni mama wa mwibyariye ndakambwira ati ngende nyirasenye ndakambwira ati ngende mukase ndakambwira ati ngende mukuru we ndakambwira ati ndumuturanyi we urumba rero ni izo ntambara nyine ariko umwanzi w'umuntu ni wo murugi we biravuga ngo umwanzi w'umuntu azaba wo murugi we akenshi abantu baturoga nawe akenshi nawe imiryango tuvukamo nawe mu kiryango niwe wabatuzi niwe dutorerezanya bingi baterekeraga cyane ko umuntu ajya gukoroga akoroga z'igisekuruza cyawe neza uretse ko imyuka barangiye nagira ya kugisekuru cyekano akoroga za nyabingi niwe wareba ibintu by'ibisekuru ariko imyuka barangiye irakubita ipfa gukubita wowe wese ukabyara muswa ari abantu n'uyu munsi bari mu barangi batazi ko ari mu barangi barabizi mwese wowe ujya hano ubigo bazunguza umutwe cyabye mu rwanda gusengera akaguha agafutahana akagusengera akaguha imiti utahana urumva utari mu barangi niba uzi gusenga mu itoro ry'Imana saa cyenda ukajyana ugiye kwivuza kandi bajyanwaho n'abandi ati hari ahantu nabonye bavura kubera kibanga ibyaha avuga ati aha nta kibazo ariko jijuka amenya ko ahantu uri mu barangi ikimenyetso cy'uko uri mu barangi ni ko uryama iteka ryose urota wikanga inzoka kandi nawe urufite umutima wawe mbe n'abantu bakunda aho hantu uteranira amenya ko hari ikibazo arabona asengeye ari kuri rwa TV video irahari yagiye mu rusengero ari mu gihugu cyo hanze aravuga ati nabonye abanyamurenge bene wacu reka njye gusenga agezeyo arasenga bisanga ko yumva nago ariko negite n'umwuka wawo aryamye n'injyo yarota inzoka iri kwinjira mu kiganza uhereye umunsi abura amahoro nabambwira ati ngiye narose inzoka iri kwinjira mu kiganza navuga ati kishyire kuri kamera icyo kiganza cyambika kuri kamera namusenge ikiganza gitangira gutitira kirabyimba koko kuramereremera aravuga ati ngo urumva hari ikintu kivuyemo urabyumva yayibonye mu nzozi ndavuga ati nge sinita ku byo inzozi ngabanyere ku kuboko warose kiri kwinjiramo nyivuga ni mu izina rya Yesu mbona ngo urumva ako yabyanduriye mu rusengero we urumva rero abantu babe maso turi mu gihe Satani arimo arakora mu buryo bugiye gutandukanye ende uyu muvuno ariko Imana irahari imbaraga z'Imana zirahari iyo tuvuga ibi ngibi turi gusenya amabanga ya Satani kandi nabo tuba tuyasengera batureba abatore bari umuntu uje wundi wanyoreza message arimo kunuka avuze umuntu topfiki koko akanyoreza message yabanje kumpamagara ambwira ati tindi umukobwa ngo naragukunze ngo tuzakora ubukwe nanjye ndamukupa nyuma amerekeza ibitutsi ariko nyine nabo barangi nyine nabo barangi kubera ko babona ko ntacyo bagukorera bakaguca intege kugira ngo bagucumuze muri ubwo buryo iyo dukora ibiganiro gutya abaruzi baratubona arunasengeye daimoni zirambwira ari hanze ngo ndakuze ngo wigize umukozi w'Imana kuri YouTube ngo mwese ngo mukwane imbaraga z'abarangire ndavuga ati se nanjye nkwane imbaraga ngo hoya ngo ariko ngo abantu basengeye umuntu bose ngo bagiye bamushyiramo n'ibindi ngo akwane imbaraga z'abara abariko daimoni zimbwira ngo mwese mukwane imyuka abarangire ati se nanjye ngo hoya ngo wowe ngo ariko abantu bose yagiye hamagara ngo bamusengere bakorana imyuka abarangire ariko daimoni zimbwira bazo bikoja Justine ngo niyo mukozi w'Imana bashibeze Justine se suyu n'uyu nguye Justine ngiye amakuru meze neza cyameze neza asperanti
abantu bagite intare y'ingore reka tubirenge ingiza amaso ariko tubwira hangaha